What made you come here to Davos to do this? Why? Because there are people here that need to hear this, that it's a meeting of people all over the world, important people who are making decisions, and even people who are just here to visit, but that we wanted to have the opportunity to share with them that liberty of conscience is threatened and they need to know what's coming. Bano bagabo ureba n'umudamu umwe n'abadivantiste b'umunsi wa karindwi bari kumwe n'umunyamakuru wababazaga icyo baje gukora i Davos mu Busuwisi ndetse n'ibyababayeho ku munsi w'inama mpuzamahanga yiga ku bukungu bw'isi. Mu mbeho y'ubutita nk'uko ubibona, bari bambaye amakote y'imbeho, bari bafite ibitabo mu ntoki zabo no mu bikarito by'intambara ikomeye ngo babihereze abantu bari baje muri iyo nama ihuza abakomeye batandukanye bo ku isi. Icyatumye umunyamakuru abegera n'agahinda kendaga guturitsa imitima yabo bari bafite, kuko abapolisi bari bashinzwe gukumira ibyihebe bibasha kugwa gitumo abakomeye bari bari muri iyi nama. Bari bamaze kubangira gutanga ibyo bitabo bibwira abantu ku isi igiye kurimbuka. Ntabwo hashize umwanya munini, nta gihe cyashize, muri iyi nama hahise hagaragara umugore umeze nk'uri gusenga imana zitazwi. Urebye ibitekerezo by'uwo mugore, wabonaga biri kure cyane, kandi umutima we wabonaga yawerekeje mu yindi si, isa abantu b'imana batazi. Dutemberane mu cyumba cy'i Davos mu Busuwisi. Niki cyabereye i Davos mu Busuwisi kuva ku itariki ya 15 z'ukwezi kwa mbere kugeza ku itariki ya 19 z'ukwa mbere muri uyu mwaka turimo wa 2024? Ni ubuhe bwoko bw'uyu mwuka, kandi ni ruhare ki uyu mwuka ufite mu iterambere ry'isi? Niye mpamvu muri iyi nama banze ubutumwa bw'iki gihe ko bubwirizwa aha hantu ahubwo bakemerera undi mwuka kwinjira aha hantu? Ibi bibazo byibajijwe na benshi nyuma y'iyi nama, kandi natwe tugiye kubyibaza muri iki kiganiro. Mwaye ikaze muri iyi nkuru y'ibyabereye i Davos mu Busuwisi mu kwezi kwa mbere k'uyu mwaka. Uri kumwe na Jacques Lameke, kandi aha ni kuri Rwanda SDA Himnizi. Tugwaye ikaze muri iki kiganiro. Niba ubona neza uyu mugore yambaye ingofero irimo amabara y'umweru n'umukara. Umukara uzi icyo usobanuye. Yambaye ikanzu y'amabara menshi, kandi akaboko ke k'iburyo kuzuyeho amabara yenda gusana y'abatinganyi. Yari yahuje ibiganza bye kandi yahumirije nk'umuntu uri gusenga imana ye. Mu gihe gito yabonye imbaraga, amaze kubona iyi imbaraga y'umwuka yawuhushye inshuro eshatu bwa mbere. Yawuhushye imbere ye ku mpande zombi, kandi nyuma yaje kujya ku bategetsi b'isi bari bari muri iyi nama, nabo ajya kubaha kuri uyu mwuka yakuye mu gusenga kwe. Bamwe mu bahuhweho n'uyu mwuka ni umuyobozi mukuru wa banki y'isi Bwana AJ Banga, ndetse n'umubiliyoneri witwa Andre Hoffman n'abandi. Bitewe n'iki gikorwa cy'uyu mugore uwitwa Silva Castignani wo muri Archdiocese y'i Madrid mu Bagaturika, yaje kubaza ubwoko bw'uyu mwuka wayoboye inama mpuzamahanga yita ku bukungu bw'isi
yabajije icyo kibazo ku itariki 17. Hari hashize iminsi ibiri gusa iyi nama itangiye. Siwe gusa wabyibajije, n'abandi barabyibajije. Benshi ntibasobanukiwe ibyo uriya mugore yakoraga, ariko abanyabwenge bo bazabimenya. World Economic Forum ni inama mpuzamahanga yiga ku bukungu bw'isi. Muri uyu mwaka nk'uko bisanzwe yabereye I Davos mu Busuwisi, ahari icyicaro gikuru cy'iyi nama. Gahunda y'ihuriro ry'uyu mwaka yari yubakiye ku ngingo enye z'ingenzi, arizo: guteza imbere ubukungu burambye, guhashya amacakubiri mu muryango w'abatuye ku isi, kurebera hamwe isi irimo imbaraga n'imyumvire bitandukanye, guha icyerekezo ikoreshwa ry'ikoranabuhanga rikigaragaramo intege nke. Uyu mwiherero wamaze iminsi n'abategetsi bakomeye cyane bo ku isi, hamwe n'abanyemari bakize cyane ku isi, bigira hamwe ibyateza imbere umuryango mugari w'abatuye ku isi. Byari biteganijwe ko iyi nama igomba kwitabirwa n'abarenga 200,000 barimo abakuru b'ibihugu n'abayobozi mu nzego zitandukanye zo ku isi. Intego y'iyi nama muri uyu mwaka yari kongera kubaka icyizere. Nk'abadivantise b'umunsi wa 7 biyemeje gutanga igitabo cy'intambara ikomeye, bakimara kumva ko abarenga 200,000 bazaba bari muri iyi nama, kandi bakamenya ko abazaba bayirimo ari abategetsi bakomeye cyane bo ku isi. Abo badivantiste bahise biyumvamo ko babonye ikiraka. Aba badivantiste bari bazi neza ko ibisubizo by'ibibazo bitumye abayobozi b'isi baterana babasha kubibona mu gitabo cy'intambara ikomeye, ndetse n'ibindi bitabo bari bafite mu gakarito gasa naho gasuzuguritse. Aba badivantiste bari bizeye cyane ko nibatanga iki gitabo maze abayobozi b'isi bakagisoma, isi izarushaho kuba nziza, kandi ibibazo isi ifite bikabonerwa ibisubizo. Nyamara nubwo ibyo ari byo byabazinduye, abapolisi bari bashinzwe umutekano muri iyo nama banze ko binjira aho hantu. Batekereje ko bashobora kuba baba ari nk'ibyihebe. Ubwo babirukanaga, umunyamakuru umwe yarabegereye maze ababaza ikintu kimwe gusa bumva bifuza kubwira isi. Umwe muri bo yegereye mikro maze aravuga ati: icyo nshobora kuvuga ni kimwe, bidatinze Yesu agiye kugaruka vuba. Nta gihe cyashize umugore wari wambaye akantu tutaza kari ko ku munwa no ku mazuru we yahawe umwanya, maze atangira guhuha umwuka ku bategetsi b'isi bari bicaye imbere y'abandi. Uyu mugore iyo yahuhaga ku muntu yakoreshaga ingufu nyinshi kugira ngo umwuka usohoke ari mwinshi. Kuki uyu mugore atahuhaga ku maboko cyangwa ku maguru, ahubwo agahuha ku gice cyo ku mutwe? Ababonye iki gikorwa uyu mugore yakoze ntibatinye kuvuga ko nta gushidikanya imbaraga iri kumuvamo ari iy'umwijima, maze iyi mbaraga akaba ari kuyiha kuri bariya abayobozi b'isi. Si ubwa mbere bamwe mu bamamaye ku isi bavugwaho kugira imbaraga zivuye ku mubi. Nubwo hari abagera kure bitewe no gukora cyane, bakiga, bakavunika, bakarwana bitangaje cyane, ndetse bamwe bakahasiga n'ubuzima bakazitwa intwari, ariko hari n'abandi bakoresha imbaraga z'umubi maze izi mbaraga zikabakoresha ibitangaza ku isi bitandukanye. Ibi ntibiba mu banyapolitike gusa, ahubwo no ku banyamadini bibamo. Kuva kera byagiye bigaragara henshi hatandukanye. Iyo usomye mu byashuwe 16 umurongo wa 13 n'uwa 14 handitswe ngo: nuko mbona mu kanwa ka cyacyoka no mu kanwa ka nyamaswa no mu kanwa ka wa muhanuzi w'ibinyoma havamo imyuka 3 mibi isa n'ibikeri, kuko ariyo myuka mibi y'abadayimoni ikora ibitangaza igasanga abami bo mu isi yose ngo ibahururize kujya mu ntambara yo ku munsi ukomeye w'Imana ishobora byose. Nk'uko aya magambo abivuga, iyi myuka mibi ijya ku bami bo mu isi bamwe na bamwe kugira ngo nabo babone imbaraga zibabashisha gutegeka abatuye mu isi. Aba bayobozi rero nabo bakeneye kubwirwa ko hariho Imana ishobora byose. Bakeneye kubwirwa ijambo ry'Imana nk'iryo Daniyeli yahaye Nebukadinezari, umwami wishyiraga hejuru, ariko nyuma akaza kuvuga ati: abo mu isi bose ni nk'ubusa imbere yayo, ikora uko ishaka mu ngabo zo mu ijuru no mu bantu bo mu isi, kandi nta ubasha kuyikoma mu nkokora cyangwa kuyibaza ati uragira ibiki. Abatuyobora benshi batazi Imana, ntibazi ko ubutware bwose butangwa n'Imana. Ntabwo bazi ko hari abamarayika 4
bafashe imiyaga mu kirere ngo isi itabura amahoro. Ntabwo bazi ko isi igiye kurimbuka. Ntabwo bazi ko iyo umuntu avuye mu mubiri abarimbutse burundu cyangwa ababonye ubugingo buhoraho kubw'imibereho yagiriye ku isi. Baha igitabo cy'intambara ikomeye ngo igihe bavuye mu mirimo yabo ya buri munsi yo kuyobora abaturage bo ku isi bazagisome maze bumve uburyo abiringira Imana bagira amahoro. Gutanga igitabo cy'intambara ikomeye mu nama mpuzamahanga yiga ku bukungu bw'isi cyari ikibuga cyiza cyo kubwirizamo umurimo. Nubwo Satani atabyemeye, ibaze uko byamera uyoboye banki nkuru y'isi n'umuherwe wa mbere ku isi iyo baza kwakira ubu butumwa. Isi yahinduka kandi ikagira amahoro kuko bakwibonera ubutunzi butangaje muri iki gitabo. Ibaze iyo abakomeye bo mu isi baza kubona ibi bitabo, byari kubahindurira ubuzima mu by'agakiza. Ushobora kuba ukurikiye ikiganiro ahari ukomeye mu mirimo ukora, ukora mu nzego za leta, ukora mu mishinga yigenga, ahari ukora mu bitaro bikomeye cyangwa ukora mu mishinga yubaka igihugu cyawe. Ahari icyatumye kwimika ngo ube wicaye muri iyo ntebe ni ukugira ngo ugire akamaro mu gihe gisa n'iki. Genera umuyobozi wawe mukuru igitabo cy'intambara ikomeye, kimubwire amateka y'intambara zagiye zibaho mu binyejana bya mbere n'icyo zabaga zigamije. Uzaba umuhaye impano isumba izindi ubasha kumuha kandi ntazigera kwibagirwa mu buzima bwe bwose. Ibyabereye muri iyi nama mpuzamahanga byo kwanga kwakira ubutumwa bwiza byari bisohoje amagambo Yesu yabwiye intumwa ze ati, aho abantu batazabacumbikira ntibabemerere, muzakunkumura umukungugu wo mu birenge byanyu ngo bibabere ikimenyetso cyo kubahamiriza. Ibi bikimara gusohora, aba badvantise bahise bakunkumura imikungugu yabo maze bayisiga ku butaka bwo mu Busuwisi kandi babibwira n'umunyamakuru ngo azababere umuhamya ko atari bo banze, ahubwo ko banze ubutumwa bwiza bwari bukubiye muri biriya bitabo. Nyuma yo kwanga ubwo butumwa nibwo umugore usa n'ukorera izindi mana yaje maze akabahuhiraho undi mwuka. Ntawe uzi ubwoko bw'uriya mwuka abayobozi b'isi batahanye, ntawe uzi iki urimo n'icyo uzaba bashisha gukora, ariko hejuru yawo hari Imana. Wakoze kubana natwe muri iki kiganiro cyavugaga ibyabeye i Davos mu Busuwisi mu nama mpuzamahanga yigaga ku bukungu bw'isi. Wari kumwe na Jacques Lameke. Gira amahoro. And the SCDA in music.